Mwumva nka Mayi Mayi, APRS, PARECO, abo bantu mwebwe mugira uruhare rwo kuvugana nabo. Ndagira ngo nkwibarize, madame munyamakuru, abo bantu mugira umwanya wo kuvugana nabo? Ntabwo tuzi iyo baba twebwe. Ni abasazi rero, twatewe n'abasazi, duturanye nabo dutyo. Ariko muri aba basazi, amakuru aravuga ko ngo mwarashemo uwitwa Liyetona Koroneri, uwitwa La Fontaine. Bwana munyamakuru, aduyi ni aduyi. Twebwe ni uko duterwa, ariko intego yacu n'umugambi wacu ntabwo ari uwo kwica. Twivuna uduteye, ariko ntabwo dufite umugambi wo kwica pe. None uyu nguyu yapfuye cyangwa ntabwo yapfuye? Ntubimbaze, bwana munyamakuru, kuko ku rugamba iyo wisukiriye urugamba, igikurikiraho nawe urakirengera. Ari ugupfa no gukira, biba ibyawe ku giti cyawe, ariko twebwe ibyifuzo byacu ntabwo ari ukwica. Reka dusoreze ku kibazo kibaza kiti ubwicanyi bwavugwaga bukorwa i Masisi, mu mujyi mukuru w'igihugu cya Kongo. Biravugwa ko hari abasirikare bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda muri leta bashobora kuba barimo kugirirwa nabi. Aya makuru ahagaze ate kuri ubu ngubu? Mu minsi yashize mwavugaga ko ubwo bwicanyi burimbanyije. Madame munyamakuru, bari mu Yego, bwana Munyarugero Kanisiyo, reka tubashimire rero ku mwanya muduhaye. Murakoze. Urakoze gushima. Murakoze. Urumva abantu ngo bahanganye n'abasazi, kandi ngo ntiwagira amahoro uhanganye n'umusazi. Se turenzeho iki? Urumva Ntitumenye niba uyu La Fontaine yapfuye cyangwa niba atapfuye, gusa abakoresha imbuga nkoranyambaga barabivuga, kandi ngo yariwe n'intare za Sarambwe. Urumva ikintu kiriho, ubwo ibintu bigiye Cyangwa ubwo ibyo gupfa ni ngombwa uzajya ubivuga. Ubwo bigeze ku rwego ngombwa, ubundi niwe wakatubwiye ibintu by'imipfire, kuko niwe uba uri muri zone yo gupfa. Kuko uko biri kose Kaniziyusi asigara inyuma hahandi namusanze ubushize muri press conference. Ariko nkurikije ukuntu aho hantu tuhagera twahasanze ba Kaniziyusi na ba perezida bandi aho batuye, ariko Wiringoma n'abandi, ariko nubwo avuga ngo barwana n'abasazi, baturanye nabo, narebye ukuntu baza baturuka mu giciri, intambara irota, basimbuka bava ku modoka n'ibintu by'ibibunda, mbona guturana n'abasazi bigusaba ko nawe ugiramo utuntu tw'utudegere, nawe bisaba ko hazamukamo akantu k'agakoni. Hari agakoni bigusaba. Ntaye nka njyewe. Reka rero dusoreze ikiganiro ahangaha.